cyumweru gitaha tuziga ngo ibya Rusi na Esiteri, ukaba wavuga uti ibyo bihuriye he n'ibi turimo kwiga? Kandi muri ibyo byose tubona Yesu nk'izingiro, kuko agomba kuba urufatiro ndetse n'intego nyamukuru y'ubuhanuzi bwose. Ni ukuvuga ngo Yesu agumya kuba izingiro rya byose. Ubwo rero ubuhanuzi iyo buvugwa hakaburamo Kristo Yesu nk'izingiro, ubwo nanone ntabwo buba bwigishijwe neza. Ubwo rero ushobora kwibaza uti mu bya Sodomu na Gomora n'iby'umwuzure turarebamo Yesu dute tukugira atarabaho n'isi yambaye ishusho y'umuntu, turagenda tubireba. Imana irafasha Jean Paul kugira ngo Pasiteri Mwangaza abe yitegura kujyana ku ngingo yo kuwa mbere. Iki cyigisho wakibonye Wakoze. Icyo nabonye cyane kuri iki cyigisho ni amasomo aba ariho uyu munsi dukura mu byabaye, atubashisha kugira uko tubaho, uko twitegura ngo ahari ibyabaye, aho abantu batsikiye twebwe nituhagera tumenye ko tudakwiye gutsikira. Icyo cyitwa akabarore. Rero ubwo dufite ibimenyetso, ubwo dufite ibyabaye bikagaragara, abantu bakagira uko babinyuramo, bose ntabwo dukwiye natwe gutwarwa n'ibyo ngo natwe tuzarimbuke. Ariko kandi tukazirikana ko itorero ry'Imana cyangwa ubwoko bw'Imana nubwo ibihe byose Imana yabishyizeho kuva abantu batangira, yagiye igira abantu bagenda bahagararira ukuri. Niyo mpamvu natwe muri iki gihe ntidushidikanya ko abahagarariye ukuri bahari. Urakoze cyane. Ako kantu uciyeho akarongo k'ibihe byose cyangwa se eternite ni ikintu gikomeye. Ni wo murunga uduhuza n'abo mu bihe byatubanjirije cyangwa n'abazadukurikira igihe twe tuzaba tutagihari. Bigaragara yuko batibereyeho gutyo gusa cyangwa natwe tutiberaho gusa. Uko byagenda kose hari aho duhurira nabo cyangwa hari n'aho natwe tuzahurira n'abazadukurikira. Ni nayo mpamvu ibyabo byanditswe rero, atari ibintu dusoma gusa twari. Icyo kintu ni cyo tugomba kwitaho twebwe abasohoreweho n'imperuka y'ibihe, byandikiwe kutubera akabarore. Pasiteri Mwangaza Serge, karibu mu cyigisho. Murakoze cyane. Muri iki cyigisho abasohoreweho n'imperuka y'ibihe, muri uyu mwanya duhagazemo, umwanditsi yaratubwiye ngo nuko rero uwibwira ko ahagaze yirinda atagwa. Hari igihe umuntu ashobora kwihenda agahagarara mu mwanya utariho. Ingingo tugiye kuganiraho rero atubwira ngo umujinya w'umwana w'intama. Muri Bibiliya iyo tubonyemo iri jambo umwana w'intama, rirengurira kuri Yesu Kristo, umwami wacu, umuremyi wacu n'umucunguzi wacu. None se ko ari umucunguzi wacu kandi akaba twifuriza ibyiza, uyu mujinya uje kuri we ute? Kuba turi kumwe, reka nkubwire ko iki kigiye kubaho igihe agiye kugaruka. Hari imigabane ibiri, abakiranutsi bazahembwa, ariko abakiranirwa, ababayeho nabi, ababayeho mu kibi, bazasohorerwaho n'umujinya. Uko guhanwa rero nahagaragara umujinya w'umwana w'intama. Iyo dusomye mu Byahishuwe igice cya 6 umurongo wa 12, aho dusanga ibimenyetso bitandatu byamenywe n'umwana w'intama, ku murongo wa 12 aho ikimenyetso cya nyuma kigaragara, haranditse ati nuko mbona amena ikimenyetso cya 6, habaho igishitsi cyinshi, izuba ririrabura nk'ikigunira kiboheshejwe ubwoya, kwezi nako kose guhinduka nk'amaraso, inyenyeri zo mu ijuru zigwa hasi nk'uko umutini iyo unyeganyejwe n'umuyaga mwinshi uragarika imbuto zawo zikagwa hasi. Ndetse ku murongo wa 14 ijuru rikurwaho nk'uko bazinga igitabo cy'umuzingo, imisozi yose n'ibirwa byose bikurwa ahantu habyo. Ku murongo wa 15 bakatubwira ko abami bo mu isi n'abatware bakomeye n'abatware b'ingabo n'abatunzi n'abubasha n'ab'imbata zose n'ab'umudendezo bose bihisha mu buvumo mu bitari byo mu misozi. Ibi byari bitewe n'iki? Byari bitewe n'uko umwami Yesu igihe azaba agarutse, burya abantu bose batuye isi aya makuru barayafite kandi barayazi. Ni nayo mpamvu abakiranirwa batazigera bibaza ngo ibi ni ibiki, ninde uri inyuma y'ibi, kuko bazabasobanukiwe ko umunsi ukomeye w'Uwiteka handi hagara umujinya w'Imana uzaba usohoye. Ikibazo rero nakibaza n'undi nawe akakibaza, none ninde ubasha guhagarara adatsinzwe? Ndatekereza ko ntawe. Impamvu ntawe rero, biragaragara ko muri iki gihe duhagazemo hari ibintu bibiri bifite imbaraga biri bigomba kwigishwa isi yose. Icya mbere ni ubutumwa bwiza nk'uko tubisoma muri Matayo
24 umurongo wa 14, kandi tukongera tukigishwa nk'uko bikorwa buri gihe ubutumwa bw'abamarayika batatu. Iyi rero izaba ariyo mpamvu abo bantu bazarimbuka ku munsi uheruka bazaba barasobanukiwe n'ukuri kw'ibizabaho mu gihe kizaza. Nyamara nanone si uko Yesu ibi bintu atabishize ahagaragara, ndetse aza no kurengurira ku mwuzure nk'uko tubisoma muri Matayo igice cya 24 umurongo wa 37. Aratwandikira ati uko iminsi ya Nowa yari iri no kuza k'umwana w'umuntu niko kuzaba. Tugiye gato mu minsi ya Nowa duhita twumva umwuzure. Nyamara igihe Yesu yifashishije inkuru y'umwuzure kugira ngo atuburire yuko kugaruka kwe kutazatungura benshi, cyangwa se ngo twumve ko abantu batunguwe. Nowa yamaze imyaka 120 yigisha abantu, na n'uyu munsi yemwe amakondera aravuga, impanda ziravuzwa, ibyigisho biratangwa kugira ngo abantu bamenye ukuri duhagazemo muri iki gihe uko guteye. Ntabwo rero abantu bo mu gihe cya Nowa umwuzure wabatunguye, ahubwo abo mu isi yose bari bamaze gusobanukirwa nuko koko uyu muntu urimo abazi inkuge ararikira abantu kureka ikibi n'igisa nacyo. Na n'uyu munsi wa none niwo murimo abana b'Imana bafite wo kubwira isi ko bakwiriye guherera ku ruhande rwiza, bagakora ibishimwa n'Imana n'abantu, kuko amaherezo kurimbuka kuzabaho. Bavandimwe rero turi kumwe muri iki kiganiro, nk'uko bizamera ubwo Yesu azaba agarutse. Umwuzure ntiwatunguye abari bari mu isi bitewe n'uko batari bazi amakuru, bari bayafite pe. Hagati aho rero abenshi bibwira ko kuba ubuhanuzi bushobora kumara igihe kirekire butarasohora biba bisobanuye ko ubwo buhanuzi ari ibinyoma, bakigiza nkana ngo ariko igihe babivugiye ubundi bizaza ryari. Reka nkubwira ngo mu gihe cya Nowa naho baratunguwe, bagiye kubona agacu karaza bagiye kubona imvura iraguye. Nyamara ntako atari yabagize, avuze ikondera, avuze impanda ati nyabuna ni mwinjire. Rero Petero ibi yabivuzeho ngo mubanze kumenya iki, yuko mu minsi y'imperuka azaba bakobanyi bakobana bagakurikiza irari ryabo. Kenshi ngo bazabaza batari ko iryo sezerano ryo kuza kwe riri hehe, kuhereye aho basokuruza basinziriye byose bihora uko byahoze. Buracya wa mugani wa mucuranzi ngo bukongera bugacya, n'ejo bugaca, abantu bakabona bwira bugacya bakagira ngo niko bizahora. Nyamara uhereye ku kuremwa kw'isi aba bantu baba bibaza ngo mbese ibyo bizaza ryari. Uko umwaka ushira rero niko iyi myumvire igenda irushaho gukura, abantu bakarushaho kubaho ibyigenge. Ariko menya iki ngiki, igihe uyu mujinya w'umwana w'intama uzasukwa ku banyabyaha. Reka nkurarike rero nsoza ku bw'ingingo, nyabuna tureke ikibi n'igisa nacyo, tuje ku ruhande rw'Imana, niho hari intsinzi. Imana itwishimire muri uyu mwanya mu izina rya Yesu. Amen. Arakoze cyane Pastor Mwangaza. Umujinya w'umwana w'intama, ese ubwo biba byagenze gute kugira ngo intama igire umujinya? N'ubu ngubu hari ababiseka, intama se buriya koko yageraho kuri atuyizi ikivanamo ubutama ikagira umujinya wenda igakurugutura amatwi? Ibaze wenda igihe tujya tubona imfizi, hari yavuga ngo imfizi yiteretse. Iyi mfizi yiteretse nyine mu zindi, cyangwa na cya rusake uzareba iyo gikubita amababa, mbese ukavuga uti iki kintu kirishongora gifite ubwema n'ubukaka. Ariko se intama kuri iyi imeze? Ariko noneho va muri ibyo bigaragara, injira mu mvugo shusho n'ibimenyetso nyine byakoreshejwe. Umwana w'intama koko waturije imbere y'abawukemura ubwoya, utarabumbuye akanwa, ajyanwa ku ibagiro. Igihe kigomba kugera abantu bakabona byahindutse, kugeza ubwo bavuga bati noneho ninde uradukiza umujinya w'umwana w'intama. Imana irafasha umujinya w'umwana w'intama. Wakoze. Ntabwo nyine usomye umutwe w'icyigisho uhita wumva bisa n'ibishaka kuvuguruzanya. Ubundi intama dusanzwe tuyizi uburyo yiberaho, n'imvugo zigenda zikoresha intama iteka ryose zigaragaza ko ari inyamahoro, nta by'umujinya bizamo. Ariko nk'uko mubivuze ntabwo ariko bizahora. Imana koko ihora itwihanganira, idashaka ko hari n'umwe urimbuka. Ariko muri iyi ngingo
batweretse ko Imana yihanganiye abantu bo mu gihe cya Nowa imyaka 120 ubutumwa buravugwa, ariko baravuze ngo rwose abantu ntabwo bizeye. Kurimbuka kuraza kugera ku bantu babwiwe bati dore aho mukwiye guhungira ntibahunga. Rero ingaruka z'abagundiriye icyaha zizagera ku banyabyaha, atari uko Imana yanga abantu, ahubwo kuko ishaka kurimbura icyaha, abakigumanye bazarimburanwa nacyo. Ni umujinya Imana yanga icyaha uzagera rero ku bagundiriye icyaha, atari uko Imana yashaka kubarimbura, ahubwo kuko bo bagundiriye icyaha kandi icyaha gikeneye kurimburwa. Ingingo yo kuwa kabiri ikavuga ngo ivugabutumwa rya Nowa, bitubwire Jean Paul. Murakoze cyane, pastor yari yabikomojeho. Izi ngingo zisa n'izihuza, imwe yunga ku yindi, badusubiza mu makuru y'igihe cya Nowa, ariko bakanatubwira ko Kristo yavuze uko bizaba mu minsi y'imperuka, yongera kudusubiza mu gihe cya Nowa. Mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Matayo mu gice cya 24 niho ayo magambo ari, uhereye ku murongo wa 37, aho bavuze bati uko iminsi ya Nowa yari iri, no kuza k'umwana w'umuntu niko kuzaba. Kuko nk'uko bari bameze muri iyo minsi yabanjirije umwuzure, bararyaga, baranywaga, bararongoraga, barashyingiraga, bageza umunsi Nowa yinjiriye mu nkuge, ntibabimenya kugeza aho umwuzure waziye ukabatwara bose. Niko no kuza k'umwana w'umuntu kuzaba. Aya magambo ari muri butumwa bwiza adusubiza gutekereza ku gihe cya Nowa. Ntabwo ari uko kurya ari ikibazo, nta nubwo ari uko kunywa ari ikibazo cyangwa se kurongora, ariko ibi dukwiye kubikora tuzirikana ko ibintu bitazahora bityo, kubera ko Nowa nk'uko bamutubwiye yabwirije imyaka 120. Ntabwo abariho uyu munsi twe twabwiriza iyo myaka, kuko no kugira ngo umuntu amare imyaka 120 ubwabyo nabwo ni ikibazo. Ariko batubwira ko mu gihe gito cyose dufite, inshingano dufite niyo kwamamaza ubutumwa. Igihe ndiga kino gitekerezo cya Nowa cyongeye kumbwira ibindi bintu, kuko dukwiye kumenya ko Nowa atavugaga gusa, ahubwo yavugaga akora, kandi ntiyakoraga gusa ngo imirimo isanzwe, mu ibwirizabutumwa yakoreshaga n'umutungo we, kuko ntabwo inkuge yapfuye kwiyubaka kandi byatwaraga ubushobozi. Dukwiye kumenya ko ibwirizabutumwa ryacu rikwiye no gukora ku mitungo dufite. Nicyo cyitwa ibwirizabutumwa. Imyaka 120 yari imaze abwira abantu ko hazaba umwuzure, nk'uko natwe dufite inshingano no kubwira abantu ko iherezo rya byose riri bugufi, ko Kristo agiye kugaruka. Iyo nshingano ni iyacu, tuyikore, tuvuge, dukoreshe n'ubutunzi bwacu muri uwo mugambi, kuko muri Matayo igice cya 24 ku murongo wa 14 yavuze ko mbere y'uko isi igera ku iherezo ryayo, ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose. Ariko baravuga ngo ubwo buhamya bwo guhamiriza amahanga, imperuka rero iri hafi. Nge namwe dufite inshingano. Ku iyi ngingo ivuga ngo ivugabutumwa rya Nowa, tubwirwamo ko Nowa yakoze imyaka myinshi, agakora avuga, agaragaza ibimenyetso abantu bareberaho, ariko agakoresha n'umutungo we ngo abantu arebe ko bakwihana. Igihe rero dufite tugikoresheje neza, tukibutsa abantu benshi ko nibatitonda bazasangwa batiteguye, kandi ko Kristo nagaruka hazabaho guhembwa. Abakoze neza, abizeye bagahembwa ubugingo buhoraho, ariko abatizeye, abatamenye uko bitwara muri iki gihe duhagazemo, nabo bazahabwa ibihuye n'ibyo bahisemo. Bityo rero Nowa atubera icyitegererezo, nubwo batubwiye mu cyisho ngo ni inkuru abantu badakunze guha agaciro. Iyo twumvise ibya Nowa ku mwuzure, mbega ubutumwa ibya Nowa duhita twumva umwuzure, ariko ivugabutumwa rya Nowa rikwiye kuduha ko dukwiye gukoresha natwe abavuga ubutumwa imbaraga zacu zose n'imitungo yacu yose, ngo tubwire abantu ko isi igiye kugera ku iherezo. Hanyuma imyaka irimo irashira, ariko nasomye amagambo mu Itangiriro igice cya 6 ku murongo wa 18. Imana yabwiye Nowa iti ariko nzakomeza isezerano nasezeranye nawe
Imana yadusezeranye amasezerano yo kubana nayo, yo kurindwa nayo, yo gukomezwa nayo, yo kudufasha tugasoza uru rugendo neza. Reka rero abateze amatwi radiyo Ijwi ry'Ibyiringiro dufatanyiriza hamwe kumenya uko dukwiye kwitwara dushingiye ku buryo Nowa yakoze ibwirizabutumwa, natwe nicyo gihe dusohoyemo tubwiriza ubutumwa uko bikwiriye, ngo Kristo ubwo agiye kugaruka azasange twariteguye ariko twaramwiteguje n'abandi mu izina rya Yesu. Amen. Pasiteri Mwangaza kivuga kuri iyi ngingo. Iyi ngingo ivuga ivugabutumwa rya Nowa, arakoze Jean Paul. Ikintu gito nongeraho nuko iri vugabutumwa rya Nowa rigaragazamo kwihangana gukomeye pe. Nubwo yatanze igihe agatanga umutungo we n'imbaraga nyinshi, natwe abo muri iki gihe umurimo uracyahari. Ukwiriye gukoranwa imbaraga, ugakoranwa ubushobozi, kandi ntiducike intege. Nubwo twabona hari nta musaruro bitanze, umugaragu w'Imana Yohana igice cya 4:32 yavuze ati umva, ihangane habiba umwe hagasarura undi. Rero uku kwihangana kwa Nowa niko gusabwa, kandi ijambo ry'Imana rikatubwira ko uwihangana akageza imperuka uwo ngo ari uzakizwa. Icyo nicyo dusabwa. Murakoze cyane kuri izi ngingo duherereje inyuma, umujinya w'umwana w'intama ndetse n'iyi ngiyi itubwira ivugabutumwa rya Nowa. Byandikiwe kutubera akabarore twebwe abasohoreweho n'imperuka y'ibihe. Dukomeje rero icyigisho, nkuko twabonye ko cyane cyane turi burebe ibintu bitatu muri iki cyigisho, ku by'umwuzure mu gihe cya Nowa, ku bya Sodomu na Gomora, no ku by'urubanza rubaho mbere yo kugaruka kwa Yesu, nk'uko ipica yarwo iri mu gitabo cy'umuhanuzi Daniel igice cya 7. Ibya Nowa n'umwuzure dusa n'ababiherereje inyuma. Reka noneho twinjire ku byo kurimburwa kwa Sodomu na Gomora n'uburyo urubanza haciriwe hagaragaramo ipica y'urubanza rwo mu gihe giheruka, kandi muri byose Imana ikaba ari umucamanza utabera. Pastor Mwangaza Serize kuwa gatatu, inkuru ya Sodoma na Gomora. Murakoze. Reka turebere hamwe inkuru ya Sodoma na Gomora. Kandi koko ni inkuru, kuko no mu isi ya none ujya kubona ukabona hari aho bise Sodoma, nubwo ntarumva aho bise Gomora. Nyamara nanone nta muntu waje kuba ku mudugudu ngo awuhe izina rya Sodoma. Ntekereza ko nk'uko nta muntu wabyara umwana ngo amwite Kayini. Ibi rero ni kimwe mu bigaragaza ko nubwo abantu batuye isi bakiyubagiza, aya makuru barayafite pe. Iyi nkuru rero reka tuyisangire muri uyu mwanya. Yanditswe rero mu isezerano rya kera, kandi kuri nje n'abategeye amatwi radiyo Ijwi ry'Ibyiringiro, ni urugero rwa mbere rw'imidugudu yarimbuwe n'umuriro udacanwe n'umuntu uwo ari we wese, ahubwo ucyanwe n'ijuru. Iyo midugudu rero akaba ari Sodoma ndetse na Gomora. Hari ubwo abantu bakirengagiza bakavuga ngo mbese uwo muriro waraje. Nyamara burya nubwo umuntu yabyirengagiza, ariko na n'uyu munsi burya umuriro urahari. Ujya kubona ukabona ahantu haratse, ukajya kubona ukabona ishyamba rirahiye, bagashakisha amakuru ye bakanayabona. Ariko ni kimwe mu bimenyetso bikwiriye kutubwira ko nubwo twabikerenza ariko bizaza. Kuri icyo Petero avuga kuri ba bakobanyi, avuga ati biyibagiza nkana ko iyo si y'icyo gihe yarengewe n'amazi. Ariko none icyo wari uvuze, ariko isi ya none yo ibikiwe umuriro. Uwo muriro ngo uzanamaraho byose, ku buryo ngo ni ibyishingiro abantu bishingikirizaho muri iki gihe cya none bizayengeshwa no gushya cyane. Aya mazu twiyubakiye, ngo iyi midugudu ikomeye, ibirombe dufite ducukura bidakama. Nyamara nubwo baba babivuga batyo, aho icyaha gihawe intebe, uje kubona ukabona umudugudu wari warubatswe neza, ukabona abantu bawohereje amabombe bakawusenya neza. Ibyo byose biriho igihe Imana izabije guhemba abakiranutsi ndetse n'abanyabyaha nabwo bakagawa. Ibyo byose ngo bizayengeshwa no gushya cyane. Hari igihe abantu bazabihumuriza bakavuga ngo ayo ni amagambo, ni bya bindi byabo. Nyamara Petero abivuga neza mu ibaruwa ye ya 2, nabasomera amagambo mu gice cya 2 byibuze umurongo wa 4, wa 5 n'uwa 6. Nibumve ikimana nanone itubwira ngo kuko ubw'Imana itababariye abamarayika bakoze icyaha, ahubwo ikabajugunya mu mworera, ikababohesha iminyururu y'umwijima
ngo barindirwe guciraho iteka, umurongo wa 5, kandi ubwo itababariye isi ya kera ahubwo ikarokorana Nowa umubwiriza wo gukiranuka n'abantu 7 gusa, ubwo yatezaga isi y'abatubaha Imana umwuzure, umurongo wa 6, kandi ubwo yakireho iteka imidugudu ya Sodoma n'Igomora iyitwitse ikayigira ivu ikayishyiraho kuba akabarore muri iki gihe natwe kugira ngo tubimenye, ariko ikaza kurokora Loti umukiranutsi wagiriraga agahinda kenshi ingeso z'isoni nke z'abanyabyaha. Mutekereza ko abangaba baba bararenganye? Ubwo itababariye bariya, utekereza ko twebwe abasoreweho n'imperuka y'ibihe tutarebye neza twibwira ko twe tuzahagarara turabere? Tangazo ry'iyi nkuru ya Sodoma na Gomora, ibyabaye bizongera bigaruke. Abo mu isi rero ikiranirwa nta nubwo bazarimburwa n'umwuzure, kuko Imana yabitanzeho garanti, iravuga iti iki cyose ntikizongera, itanga garanti y'umukororombya, ndetse n'iyo abantu bawubonye baravuga bati dore buri imvura igiye guhita. Ariko isi ya none kuko izaba yarasayishije mu kibi, icyaha cyarimbuye Sodoma n'Igomora akaba ari cyo kiri guhabwa kito muri iki gihe cya none, mu nteko zishinga amategeko z'ibihugu byinshi, mu mareta menshi. Reka nkubwize ukuri, Imana itarababarira bakirya gihe ntabwo izababarira isi ya none. Umuvandimwe rero, nanone turi kumwe muri iki kiganiro, Isirayeli nayo ubwayo yaguye mu cyaha cy'ubusambanyi, iyo nabwo igirwaho n'ingaruka, ndetse Imana itanga n'ikindi cyitegererezo. Icyo nshimira Imana yacu muri iyi nkuru ya Sodoma n'Igomora, buri gihe ubwiza bwayo buragaragara, ntabwo bikorwa ukugwana nta na rimwe kurabaho Imana itabanje kuburira abantu. Dusubire inyuma gatoya, Sodoma igihe isi yarimbuzwaga umwuzure, Imana yohereje Nowa imyaka 120 mu bariho muri iki gihe. Sinzi niba hari umuntu ushobora kuvuga ati ngiye iyo myaka nzayimara, ariko we n'imyaka yamaze abwira abantu ukuri kw'ibizabaho. Abatarabyumvise bararimbuwe. Ab'i Sodoma n'Igomora ni ukuri pe, nimwibuka Imana inyura kwa Aburahamu agira amakenga, aravuga ati ariko aba bantu ko ndi kubona nubwo turangije gusangira ko ndi kubona ari abantu badasanzwe, mu gihe bati rero uyu mudugudu ibyaha byawo birarenze tugiye kuwurimbura. Agenda amanuka kugeza ubwo agera ku bantu 10. Umva, Imana nanone mu bwiza bwayo itanga umuburo. N'igihe Dawidi yaguye mu cyaha nanone kibi cy'ubusambanyi, Imana yohereje umugaragu wayo kugira ngo amuburire. Imana yohereje umugaragu wayo Natani, genda ubwire Dawidi ibi bintu uri gukora ntabwo ari byo. Natwe rero umwanditsi aratubwira ati ni ingenzi kwibuka ko Bibiliya itatubwira mbere na mbere abantu bo hanze, ahubwo ngo ibwira n'ubwoko bwayo bwite. Natwe iratubwira iki, tubwira ni ikize, ni ukugira ngo tudashobora kugwa mu mutego nk'uwo batubanjirije baguyemo kera, ahubwo tugahuguka. Bavandimwe rero, iyi nkuru ya Sodoma n'Igomora, aya makuru y'ingenzi abantu ntibayamenye. Isi ya none turimo kubera icyo cyaha kiremereye cyo kwendana kw'abantu bahuje ibitsina kimaze gutera akaga, ku buryo iyi si abantu nitutihana izarimbuzwa umuriro. Murakoze. Arakoze Pasitoro Mwangaza, Imana irafasha kuri iyi ngingo icyo uvuga. Murakoze cyane. Nkuru ya Sodoma na Gomora ntabwo tukwiye kubyumva gutyo gusa, ahubwo ni umuburo urimo guhabwa twebwe abasohoreweho n'imperuka y'ibihe, ngo tumenye ko ibintu bitazahora bitya. Kandi batubwiye ngo muri iyo nkuru ubutumwa bwacu burimo burasobanutse. Ntabwo Imana izarimburana abanyabyaha n'abakiranutsi, ariko iherezo ry'ibintu rizabaho, abantu bazatandukanywa bitewe n'amahitamo bagize. Muri rusange nicyo navuga. Kandi nkomeje n'ingingo ikurikira. Ingingo ikurikira ivuga ngo umucamanza wari mu isi bose. Batubwira ko ibirimo ibyabaye kera twe n'urugero turimo gufatiraho kugira ngo turebe uko twitwara. Dufite twebwe mu mategeko ibyo twita jurisprudence, cyangwa se ibyitegererezo, imanza zaciwe abantu bashobora kureberaho kugira ngo hafatwe icyemezo kimeze nk'icyo. Ni ukuvuga ngo umucamanza uca urubanza akaba adashobora kunyuranya n'icyemezo cyafashwe cyatanze umurongo.
ariko ngo ibyo mubikora iyo hari kesi cyangwa se hari urubanza muhuye narwo mugasanga nta tegeko rihari ribigena, noneho ariko mugafatira ku cyitegererezo cy'aho habonetse urusa narwo uko rwaciwe. oya hari n'amategeko abantu bashobora kumva mu buryo butandukanye, ikaba ari ingingo imwe y'itegeko tukayumva mu buryo butandukanye kandi twese turi abanyamategeko. Icyo gihe rero iyo bigenze bityo, kuko buri munyamategeko agira ibyo uko yumva ingingo asobanura ibintu, hanyuma haba hari umurongo washyizweho kugira ngo igihe habayeho kubyumva mu buryo butandukanye hagenderwe ku murongo washyizweho ngo hatagira unyuranya n'uwo murongo, bikazaba imanza zivuguruzanya zivuga ibintu binyuranye kandi ari ikintu kimwe. Aha rero ibyabaye i Sodomu na Gomora ku ngingo tumaze gusoza, umva ni urubanza rureberwaho rw'uko abatumviye Imana bizagenda. Bityo rero ubwo dufite jurisprudence cyangwa se urubanza rwaciwe kuri Sodomu na Gomora, dukwiye kumenya uko twitwara kuko ubutumwa burimo burasobanutse. Rero iyi ngingo itubwira ko mbere gato y'uko Sodomu irimbuka, Imana igiye kureba ibyakorerwaga i Sodomu no guhana abakora ibyo, yabanje kuganira na Aburahamu inshuti yayo. Bivuze ngo iki rero? Nasomye aya magambo aranshimisha. Burya nubwo tubona abantu bangiritse, nubwo tubona abantu bagira nabi, nubwo tubona abantu bageze kure, ariko Imana ifite abantu bayo. Ivuga iti ntabwo nshobora kugira icyo nkora uriya muntu ntamubwiye. Aburahamu yagiranye ikiganiro n'Imana. Imana nubwo izi ko turi abanyabyaha, ariko ntabwo ijya kure yacu, ishaka ko tugirana n'ikiganiro kandi ikatumenyesha ibyenda kubaho byerekeranye n'ibigiye kuba bidatinze. Ubu rero ni amahirwe dufite yo kumva ngo Sodomu na Gomora byagenze bitya, mu gihe cya Nowa byagenze bitya. Imana irimo iraduha amakuru itubwira iti rero mwitonde namwe kuko ahantu muhagaze ntabwo ari heza, igihe kigiye kuza nimudahagarara uko bikwiriye mwazagerwaho n'ingaruka. Imana irimo iratumenyesha ngo bidatinze Kristo agiye kugaruka, kandi nagaruka hazabaho imigabane ibiri. Noneho ikavuga iti dore ibi ntabwo byemewe, ibi ntibyemewe, dukwiye kugenda dutya. None bwoko bwanjye nimusohoke, abatari aho mukwiriye kuba muri nimuhave. Iyi yitwa impuruza. Ubundi igihe hagiye kuza ibyorezo cyangwa hagiye kuza ikibazo gikomeye, hari abantu bafite ibyuma bibaburira bati birakomeye. Ubu rero ni ijwi ry'impuruza y'Imana ribwira abantu ngo birakomeye, aho tugeze ntabwo horoshye, bityo abantu nimuyisohokemo. Turi mu gihe cy'umuburo uheruka rero uri mu gutangwa, ubwira abantu b'Imana ko urubanza rugiye kubaho, kandi ntabwo bikwiye kugera ku bantu Imana itababuriye. Ubwo ikoresheje rero aya masaha, ubwo ikoresheje iyi ngingo, ubwo ikoresheje iki cyigisho, igakoresha n'iyi radiyo, ngo abantu bamenye ko aho duhagaze dukwiye kumenya uko twitwara n'ibihe duhagazemo, kuko dusorewe n'imperuka y'ibihe, ngo tuzagerwaho n'ibyabaye ku bandi kandi twaraburiwe. Reka twitegure uko bikwiye, kandi ubwo umucamanza wari mu isi adashobora kurimburana abanyabyaha n'abakiranutsi. Ni mu Itangiriro cya 18 umurongo wa 25, ni nabyo Aburahamu yabwiye Imana ati ntabwo bikwiye nubwo ugiye kurimbura bariya. Ubu habonetse abantu uko pastor abivuze, agenda agabanya ava kuri 50 araza, ariko ageze bwa nyuma bati ntabwo bishoboka ko umucamanza wari mu isi bose yakora icyo kutabera, icyo kurimburana abanyabyaha n'abakiranutsi. Bityo rero reka duhitemo kujya mu murongo no mu ruhande rw'Imana, kugira ngo igihe urubanza ruzashingwa, ibitabo bikabumburwa, tuzabe turi mu ruhande rw'abaneshi ku bw'iyi nkuru zirimo gutangwa mu izina rya Yesu. Amen. Ngira ngo ibyo birarushaho kuzurizwa n'ingingo n'ubundi iri busoze, nayo ivuga iby'urubanza rubanziriza kugaruka kwa Yesu, n'ubundi ruciwe n'uyu mucamanza w'abari mu isi yose. Ariko ahangaha Aburahamu yari arimo areba agasanga ko icyo kintu Imana itagikora. Imana yanishyize mu mwanya w'uwasa n'uwagira ngo n'ubushobozi tuyitirira ntibufite. Rero tuvuga ngo iba hose, Dieu omniprésent, Imana ishobora byose, Dieu tout puissant, Imana ireba byose, Imana izi byose, Dieu omniscient. Ariko ikavuga ngo reka manuka ariko njye kurebara, irinda kwidepurasa se
reka manuka njye kureba ibyo baharega ariko bigenda biba byinshi umunsi ku wundi. Ni nk'uko nko mu mudugudu cyangwa se mu isibo wenda mudugudu yakabwira ati ariko abakuvuga ko baba benshira ubwo biba ari gusa abakuvuga bakaba ari benshi. No mu mashuri abantu bagakubagana, mu ishuri ugasanga bagakubagana, umunyeshuri avuga ati pardon monsieur kanaka ati kanaka kandarongeye Imana itariko abaharega reka njye kureba, nkaho wagira ngo yamanutse itabizi. Ariko igikomeye cyane ni icyo Aburahamu yashimangiye yuko umucamanza w'abari mu isi iryo kosa atarikora, maze na leta zo ku isi zigerageza gutanga ubwo butabera, nubwo nyine ari ubutabera bw'abari mu isi nyine, ariko nabwo bugira uruhare n'umumaro wabwo. Ariko uyu we rwose ntiyarimburana abakiranutsi n'abanyabyaha. Imana rero nayo yemeye kugeragezwa na Aburahamu kugira ngo imico yayo nayo igaragare koko ko ari intabera iyo ifatiye umwanzuro abanyabibi. Niko Imana yagaragaye muri iriya dosiye ya Sodomu na Gomora yuko ari intabera mu gihe ifatiye umwanzuro inkozi z'ibibi. Pastor Mwangaza, nabi icyo uvuga kuri iyi ngingo? Ikintu kinejeje ahangaha umucamanza w'abari mu isi wose, ni ijambo ubutabera niho rigaragara, nubwo rikoreshwa cyane mu isi nk'ubutabera ariko niho rigaragara. Abanyabyaha bazahanwa nabo ubwabo babone ko babikwiriye, abakiranutsi bahembwe nabo babone ko babikwiriye. Nta kubogama, nta ruswa, nta kintu na kimwe kizabaho kibogamye. Uwo mucamanza w'abari mu isi bose rero niwe dukwiriye kwiringira. Ukatujyana rero ku ngingo isoza n'ubundi tukivuga iby'urubanza. Urubanza rubanziriza kugaruka kwa Yesu ni inkuru yari isigaye mu isezerano rya kera, ariko ifite aho bihuriye n'indondoro y'ibihe. Muri Daniel igice cya 7 cyane cyane niho tubona ipica y'urwo rubanza. Muri urwo rubanza rero ko avuga ati mbona umukuru nyir'ibihe byose araza aricara, ibitabo biramburwa, imanza zirashingwa. Mu kuri urubanza rubanziriza kugaruka kwa Yesu, reka nduhere kuri aya magambo. Tekereza uhagaze ngo mu rubanza, maze amabanga yawe yose akandikwa ku rukuta, kuri screen, aho buri wese ayabona. Mbese utekereza ko ibyiringiro byanjye cyangwa ibyawe byaba bingana iki? Turi kumwe na Jean Paul, uramutse ugiye kuburanira umuntu maze ibye byose ukabona byanditse hariya, ahari hari ikindi kintu umwavoka yaba agikoze? Ngira ngo barabanza bakanasoma ibyo waburanira. Yego, ashinjwa. Jean Paul navoka wenda ku batabizi ntabwo ari urugero dupfe gufata gusa, n'ubundi navoka yunganira abantu mu manza. Tekereza umuntu ugiye kunganira nkanjye mu rubanza, warabishyizeho umwete n'umwanya mwinshi, ariko hari ibyo mba nibitseho. Ariko twagera aho ngaho umucamanza akimara kwerekana uburana n'uburanirwa kumwe babikora mu mvugo yabo, nukajya ukabona ibyanjye byose bije kuri screen. Cyangwa se kumwe abanza kumushaka ngo mbwira neza ibyawe uko bimeze nk'igire dosiye. Yego, akaba atarabimubwiye akabibona kuri ekara. Yego, wenda akavuga ati biriya nabyo utabimbwisha ngo mbone uko mbiburana. Ku bantu rero, ku bantu bo mu isi ya none basoro n'imperuka y'ibihe, nuko nguko bimeze. Nyamara ku Mana Imana izazana umurimo wose mu manza, kandi twese tuzahagararira imbere y'intebe y'imanza twese. Yemwe ngo n'ibyo twakoze mu rwihisho, ibyo byose bizaza imbere yacu uko bikurikirana. Niyo mpamvu rero umuntu akwiye kurinda umutima we nk'urinda ibintu byose rwose. Ahantu ukwiye gushira uburinzi ni ku mutima wawe, ngo udacumura, kuko mbasha kutakugaragariza uko nteye, ariko ngewe ubwanjye niyizi neza. Uko niyizi neza rero n'ubutabera buri aho ngaho. Rero urubanza dusanga muri Daniel igice cya 7 nuko bizarangira ibitabo bibumbuwe, ibintu byose bigashirwa ahagaragara. Ariko ikinejeje Bibiliya itubwira nuko nta uzadomoka. Hari umubwiriza umwe wigeze atubwiriza ayo magambo, nta kudomoka nko muri stade ngo wisange hari ukuntu wanyuzemo ukagera muri stade ukareba umupira utishyuye. Oya, cyangwa ngo wibwire ngo uzisanga wicaye mu ndege nta tike warishye. Aha ngaho ibintu byose bizaba biri ku karubanda.
rero mbere y'uko Yesu agaruka abantu bakwiriye kuba bafite imyiteguro. Ntabwo Imana ikeneye ibitabo kugira ngo imenye uzakizwa cyangwa se uzarimbuka, ariko nanone ku rundi ruhande Imana ibumbura ibitabo ikemerera abera kureba buri kintu cyose. Rero nta muntu uzarengana muri urwo rubanza. Nanone kandi nta gushidikanya ko inyoko muntu izacirwa urubanza n'Imana. Imana yacu itabera rero niyo dukwiriye kwiringira. Umwanditsi arongera akatugarura kuri Sodomo n'i Gomora, inkuru yo kwinginga kwa Aburahamu asabira Sodomo n'i Gomora. Na n'uyu munsi Imana irakinginga. Uku kwinginga kw'Imana n'uku kwihangana ni ishusho yerekana urubanza ruzabaho. Iduha amakuru y'ingenzi ku rubanza ngo bigaragara ko ibyaha bya Sodomo byari biri gusuzumwa. Imana ivuga ko ugukiranirwa k'uwo mudugudu kwari kwarawuhaye izina ribi ku buryo gutaka k'umuntu uwo ari we wese wari urimo kwarazamuka kukagera ku Mana. Ariko namwe Aburahamu mwibuka amakenga yagize akavuga ati ariko harya nimusangayo abangana na 50 murawurimbura. Bati woya rwose. Yumva ashikije agatima hamwe. Ageze hirya aravuga ati ariko aha hantu haravuzwe. Arongera aragenda ati ariko ubundi mwasanga y'icumi harya murawurimbura. Bati woya rwose. Ashitse agatima hamwe ariko akavuga tumva uko biri bugende kose ntabwo nzi uko biri bugende. Ikintu kigaragara ahangaha nuko wabimenya utabimenya ntabwo kugaruka kwa Yesu kuzaba umuntu uwo ari we wese adafite umwanya ahagazemo. Kandi niyo byaba uyu munsi niyo byabejo buri wese azi uko ahagaze muri ubu buzima. Imana rero yanafunguriye burya Aburahamu umuryango ngo yige maze amenye niba Imana yari iri gukora ibikwiriye cyangwa ibidakwiriye mu byemezo byayo byo kurimbura abanyabyaha. Nicyo cyatumye Aburahamu avuga ati uko byamera kose icyo naganirije n'Imana yagiye iransubiza, reka ndekera aho ngaho ibiri bubeyo ndabyizeye nta kurengana kuraba kurimo. Kandi koko nimutekereze abamarayika bageze i Sodomu n'i Gomora habaye ikintu kibi, baragenda binjira kwa Loti. Abantu bo muri uwo mudugudu baraza bati Loti twabonye abagabo binjira hano, sohora ibyo bigabo turyamane nabyo. Kugeza ubwo avuze ati mwabantu mwe iryo ko ryaba ari ishyano, uwabaha abakobwa batigeze babonana n'abagabo bati oya ntabo dushaka. Ugera umunyabyaha wamaramaje nta kintu wamukorera. Ahangaha rero Aburahamu yasogongeye rwose ku rukundo rw'Imana, amenya ko Imana ntacyo ishobora gukora itabanje kukimenyesha abagaragu n'abaja bayo. Rero Imana izatsindishiriza abera bisumba byose, ariko nanone ntabwo izatsindishiriza abanyabyaha. Niyo mpamvu muri iki gihe cya none dukwiriye kugira imyiteguro myiza, tugahagarara mu mwanya ukwiriye. Icyo Imana yabuzanyije tukakireka, ariko icyo yasabye ko dukora tukagikora none tudafite itimwe, tutinuba kandi tudahatwa. Reka nsabe muri uyu mwanya kugira ngo urubanza rwanjye n'urwawe ruzabe urubanza dutsindishirizwa na Yesu mu izina rye ryera. Amen. Narakoze Pastor Mwangaza. Imana yafasha Jean Paul kisongera kuri ingingo. Abakoze ibi byigisho byose bifite ihuriro ryiza. Mbere yuko icyemezo giheruka gifatwa, Imana ibanza gutanga umuburo. Niyo mpamvu iyi ngingo ivuga ngo urubanza rubanziriza kugaruka kwa Yesu. Mbere yuko Kristo agaruka, ya migabane ibiri noneho igatangazwa, Imana irimo iraburira abantu bayo. Ntabwo iti ibi bintu uko bivugwa, uko bisomwa, uko byanditswe, uko bikwiye nibiba ariko bigenda. Hano hari ibyo mwavuzeho bijyanye n'imanza. N'ubundi no mu manza za hano ku isi ari imanza z'abantu batamenya ibiri mu mutima, abantu barahatinya. Nyamara mu manza za hano ku isi umuntu ashobora kwemeza nk'umucamanza agafata icyemezo ko umuntu atsinze kandi ari umunyacyaha, ko abaye umwere kandi icyaha yaragikoze. Kubera iki we ntareba mu mutima, areba ibimenyetso n'amategeko. Yabireba agasanga ibimenyetso bihari ntibihagije kumuhamya icyaha. Naho rero pastor abivuze neza, uhagaze imbere y'umucamanza bya bindi byose na bya bindi wahishaga bose batazi bikajya hariyo, noneho wasigarana ikibazo cyo kuvuga ngo iyo mbivuga kare. Rero kubera ko Imana idahishwa, uko turi dukwiye kumenya ko imanza zizabaho, urubanza rw'Imana. Kandi baranditse ngo hano muri iyi nkuru bitwereka ko Imana uru rubanza rwa mbere yuko Kristo agaruka
ruzaberaho gutsindishiriza abera bisumba byose. amen. Rero dufite ahantu ho guhungira, hari abantu bazatsindishirizwa, naho rero urubanza rubanziriza kugaruka kwa Yesu ruriho uyu munsi, naho dukwiye guhungira, kandi tukamenya ko gukiranuka kwa Kristo konyine gutunganye niko gutuma abantu bahagarara imbere y'intebe y'imanza badatsinzwe. Imana rero tubashije guhitamo Yesu ngo bizatubera amendezo yo gutsindishirizwa, bitubere impamvu yo gukiranuka kwe kwitwa ukwacu, maze tubarirwe mu bwoko bwatsinze mu izina rya Yesu. Amen. Arakoze cyane, Imana irafasha Jean Paul. Ibindi byo kwigwa no kuzirikanwa. Soma igitabo cyanditswe na Ellen White cyitwa Abakurambere n'Abahanuzi. Igice kivuga iby'umwuzure ku mapaje ya 67 ukageza kuri paje 78. Noneho rero muri iki gitabo cy'Abakurambere n'Abahanuzi Ellen White yanditse, dusome ku mapaje 375 kugeza kuri 377. Umutambyi mukuru ntashobora kwiburanira ubwe cyangwa ubwoko bwe ngo yisobanure ku birego by'umwanzi. Ntabwo avuga ko Abisirayeli ari ba miseke igoroye. Mu myenda y'ibizinga yari yambaye yashushanyaga ibyaha by'ubwoko byari bimuriho nk'uwari ubahagarariye. Yahagaze imbere ya marayika yatura gukiranirwa kwabo, ariko kandi yerekanaga ukwihana no gucishwa bugufi kwabo, ari nako yishingikiriza ku mbabazi z'umucunguzi ubabarira ibyaha. Mu kwizera yasabye gusohorezwa amasezerano y'Imana. Ibirego Satani arega abashaka Uwiteka ntibiterwa nuko atanejejwe n'ibyaha byabo. Yishimira cyane imico yabo irimo ibizinga, kuko azi neza ko ashobora kubanesha gusa ari uko bisha amategeko y'Imana. Ibirego abarega bituruka gusa ku rwango afitiye Kristo. Binyuze mu mugambi w'agakiza, Yesu acagagura ingoyi Satani yabohesheje umuryango wa muntu, maze akarokora abantu abakura mu bubasha bwa Satani. Mu mbaraga ze bwite umuntu ntashobora guhangana n'ibirego by'umwanzi, ahubwo ahagarara imbere y'Imana yambaye imyambaro yandujwe n'icyaha kandi yatura icyaha cye. Ariko Yesu umuvugizi wacu uwe ahazana kwinginga gufite umumaro, asabira abantu bose bamuragije ubugingo bwabo kubwo kwihana no kwizera. Arababuranira kandi kubw'ingingo zifite ububasha z'ikaruvari atsinda umurezi wabo. Kumvira amategeko y'Imana kwe gutunganye kwamuhaye ububasha bwose mu ijuru no ku isi, kandi asaba se kugirira imbabazi no kwiyunga n'umuntu wacumuye. Imana ishimirwe, Yesu Kristo yaduhayeho impongano y'ibyaha byacu. Turasoje rero, dushimire mwebwe twabanye muri iki cyigisho, dushimire kandi nabo twabanye muri studio Manirafasha Jean Paul waturutse ku itorero rya Kimihurura mu ntara y'ivugabutumwa ya Apade, ndetse na Pasiteri Mwangaza Serge umuyobozi w'intara y'ivugabutumwa ya Bibare muri Ifiridi y'Iburasirazuba bwo hagati mu Rwanda. Nanjye ndi Obedi Bugingo. Turasoza Pasiteri Mwangaza adusabira umugisha. Data wa twese uri mu ijuru, turi imbere yawe muri uyu mwanya, reka tukugirireho umugisha ngo ijambo ryawe wandikishije ritubere umutsima w'ubugingo wa buri munsi, umunsi uzaza guca amateka, twebwe n'ababwirije ubutumwa bose n'ababwumvise bagafata icyemezo cyo kuba ku ruhande rwawe, intsinzi yawe izaba iyacu. Tubisabye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Nubwo iki cyigisho uyu munsi kitavugaga neza bitewe n'ibibazo bya tekinike, ubutaha muzabasha kumva aya migisho neza nk'uko bikwiye kandi muyumve neza mu ijwi ryiza. Uyu munsi iki cyigisho twize ni ubwa mbere gitangiye guca kuri YouTube channel, ariko guhera ku isabato muzajya mubona icyigisho, cyangwa kuwa nyuma nimugoroba saa 12. Mwitegure saa 12 za nimugoroba muzajya murushaho kumva ibi byigisho biyobora abakuze kwiga Bibiliya nk'Abadiventiste. Muba mutabonye umwanya wo kubyiga kuwa nyuma cyangwa ku gatandatu w'isabato, muzajya mucyumva saa 12. Mukomeze kugira isabato nziza.